umushoramari mu muziki nyarwanda Bugingo Boni wamamaye nka Junior Giti usanzwe afasha umuhanzi Kirisizi biravugwa ko yaba ari mu biganiro na Fred Chibungo amusinyishe. Abakurikirana Junior Giti kuva mu mwaka ushize 2023 bakunze kumubonana n'umusore witwa Fred Chibu usanzwe ari umuhanzi akeshi aho ubonye ekipe ya Giti Business Group Junior Giti na Kirisizi uhabona n'uyu musore witwa Fred Chibo. Hari amakuru ko baba bamaze igihe bagerageza gukorana muri 2023 ubwo Junior Giti yari yagiye mu kiganiro Sunday Choice cya Isibo TV yajyanye n'uyu musore abajijwe uwo ari we avuga ko ari umuhanzi mwiza wo kwitega nubwo atigeze yerura. Ubwo yabazwaga niba yaba agiye kumukurikiza Kirisizi ntiyemeye cyangwa ngo ahakane. Ku tariki 17 Werurwe 2023 binyujijwe ku mbuga nkoranyambaga zabo bashyize hanze amashusho bombi bafatanyije bizwi nka collaboration bigezweho muri iyi minsi. N'amashusho y'indirimbo iri hafi kujya hanze y'uyu Fred Chibo yise Abatwin. Umuhanzi Kirisizi ni umwe mu babaye abambere mu kwamamaza iyi ndirimbo. Ibi bintu byazamuye ibitekerezo hibazwa niba uyu musore yarasinye muri Giti Business Group isanzwe ibarizwamo Kirisizi. Umunyamakuru wa Inyarwanda niwe wadukusanyirije iyi nkuru yagerageje kuvugisha aba bombi ngo hamenyekane ikihishe inyuma y'iyi mikoranire. Ubwo twahamagaraga Junior Giti ku murongo wa telefone ntibyakunze ko tumufatisha, icyakora tuganira na Fred Chibo. Mu kiganiro rero muri TV yagiranye n'uyu musore ndetse n'Inyarwanda uyu musore yahakanye amakuru avugwa ko yamaze gusinya muri Giti Business Group, avuga ko ari inshuti ze za hafi. Fred Chibo yagize ati oya ntabwo nasinye muri Giti Business Group ahubwo yaba Junior na Kirisizi bose ni inshuti zanjye za hafi. Abantu benshi bakunze kubivugaho ko nasinye muri iyi nzu ariko siko bimeze rwose, n'abantu banjye, ariko ibyo gusinya byo nanjye mbyumva ku mihanda. Fred Chibo abajijwe niba ibiganiro byarigeze kubaho yariye indimi ibintu bica amarenga ko ibiganiro byaba byarabayeho cyangwa se n'ubu bikaba bigikomeje. Yakomeje agira ati ibyo kuba ibiganiro byarabayeho cyangwa bitarabayeho byo ntabwo ndi bubivugeho kuko bibaye twazabitangaza. Gusa icyo navuga nuko turi inshuti kandi bafasha igishoboka cyose. Amakuru agera kuri muri TV avuga ko aba bombi bamaze igihe baganira ku mikoranire ariko bakagorwa nuko Junior Giti yifuza kubanza kugeza kure Kirisizi, akaba atekereza ko abafatanyije ari babiri byatuma imbaraga zigabanuka. Fred Chibo yahakanye amakuru amujyana muri Giti Business Group ya Junior Giti. Fred Chibo ari mu bahanzi batanga icyizere muri muzika nyarwanda kuri ubu ngubu kubera imikorere ye. Fred Chibo akunze kuba ari kumwe na Kirisizi ubarizwa muri Giti Business Group. Kirisizi na Fred Chibo baba bari kumwe agatoki ku kandi.
Junior Giti ashobora kuzasinyisha Cibo. Rero nk'uko twakomeje tubibabwira n'ayo makuru yaragezweho, dukomeze kurikire amakuru yacu y'ubutaha. Nge mwumvaga ni Gift Mura, iyi ni Mura TV nk'ibisanzwe.